Muribuka inkuru ya Ntawamenya? Ntawamenya yo mu buzima busanzwe. Hari umugabo w'umukene yari yifitiye ifarashi nziza cyane y'umweru, abantu bakayikunda n'abatware bakifuza kuyireba no kuyigendaho, bakamubwira bati: "Yidutize tuguhe amafaranga." Umugabo akababera ibamba, akababwira ati: "Ifarashi yanjye ntabwo nyifata nk'inyamaswa zindi, iyi ni inshuti yanjye magara, ntabwo nayikoreraho ubucuruzi, naba nyihemukiye pe nyikoreyeho ubucuruzi." Umunsi umwe ya farashi yarazimiye. Rubanda, abaturanyi banjama wa mugabo bati: "Kabishywe ehe." Baramukoba: "Iyo umenya ubwenge, ifarashi yawe yari kuzimira umaze kuba umukire, none dore ubuze byose nk'ingata imennye, mbega ngo urikururira ibyago." Umugabo yari umuhanga, arabareba, arisekera, arababwira ati: "Ntawamenya, kuba ifarashi yanjye yazimiye ntabwo wamenya niba ari ibyago cyangwa ari amahirwe." Hashize icyumweru ya farashi yaragarutse, noneho igarukana n'izindi farashi z'ishyamba eshanu. Urumva yaragiye ijya mu ishyamba, ikubitana n'izindi farashi z'ishyamba zigera muri eshanu. Mu kugaruka mu rugo itashye, nazo zirayikurikira. Wa mugabo aba abonye ifarashi esheshatu ahubwo. Ba bantu bamuzomeraga barazibonye, baratangara, bamugaruka imbere bati: "Yewe we, uzi ko wari ufite ukuri wa mugabo we? Twibwiraga ko wagize ibyago, nyamara ahubwo wari umugisha utagereranywa. Ubu noneho ugize amafarashi atandatu yose, uri umunyamahirwe wa mugabo we." Wa mugabo arongera arabitegereza, araseka, arababwira ati: "Nyamara ntawamenya, kuba ifarashi yanjye igarukanye izindi eshanu ntabwo wamenya niba ari umugisha cyangwa ari ibyago." Wa mugabo rero akaba yaragiraga umuhungu umwe w'ikinege. Hashize iminsi, imwe muri ya farashi y'ishyamba iramusagarira. Urumva ifarashi y'ishyamba ntabwo iba ifite imitorezo, ntabwo iba yaratojwe. Yasagariye uwo muhungu rero ari kugerageza kuyitoza ngo ibe ifarashi yo mu rugo, ajye abasha no kuyigendaho neza. Yaramusagariye, imukandagira ukuguru kuravunika cyane. Ba bantu bongera kugaruka kuri wa mugabo bati: "Ya ya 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 ya, uzi ko uba ubizi di? Twakubwiye ko ifarashi wungutse ari umugisha, utubwira ko utabihamya. Burya wari ubizi rwose, dore umuhungu wawe yahindutse ikimuga, Wa mugabo arongera arabareba, arababwira ati: "Mpora mbabwira ariko ntabwo mujya mwumva, ntimukajye kurerega. Ntawamenya, kuba umuhungu wanjye amugaye yavunitse ntawamenya niba ari amahirwe cyangwa ari ibyago." Nuko hashize iminsi mike, mu gihugu bakenera abasore binjizwa mu gisirikari ku ngufu kugira ngo bajye ku rugamba. Igihugu cyari cyatewe n'abanzi, hari intambara ikomeye bagombaga kurwana. Bahera ruhande batwara abasore bose, bageze kuri umwe wa mugabo basanga umusore yaravunitse, yavunwe na ya farashi, baramusiga, abandi bose barabatwara. Ba bantu bagaruka inkungugu kuri wa mugabo w'umunyabwenge, baravuga bati: "Yewe, ntawamenya koko, twabyemeye, ntawamenya. Twari tuzi ko umuhungu wawe yagize ibyago kuko yavunitse, none bimuviramo amahirwe. Ni wowe muntu usigaranye umusore muri aka gace wenyine. Abana bacu b'abahungu bose baragiye ku rugamba, ntitwamenya niba bazanarokoka." Wa mugabo ntiyongera kuripfana, arababwira ati: "N'ubundi murambabwira ariko ntabwo mujya mwumva. Ntawamenya, kuki mutumva? Kuba umuhungu wanjye yasigaye ntabwo wahamya niba ari umugisha cyangwa ari ibyago. Kuba abana banyu bagiye ku rugamba ntabwo wahamya niba ari ibyago cyangwa ari umugisha. Ntawamenya rero, ibibaho byose ntawamenya, ntawamenya, ntimugace urubanza." Iyo niryo somo rikomeye ririmo. Ibyaba byose muri buno buzima ntiwamenya niba ari amahirwe cyangwa ari ibyago.